what's up people, nkuko mumenyereye uyu n'umwanya wa G-Trick tugezemo, mukaba mugiye kuba mwakorana nanjye, Shema Arno ndetse na Onika. Tugiye kuba twabasha kuba twabazanye ibibazo bitandatu, reka mbashe kuba naya kuri njye yongeye kuba nabasha kuba nabaza Onika. Ikibazo cya mbere ikibazo cya mbere kirabaza kiti ikibazo ko gikomera uhuye n'Imana akakanya wayitera uruhe rwenya nanjye ubwo ndaba niteguye guseka kamera muhuye n'Imana duhuye sinzi niba nabyita urwenya ariko duhuye na kubera ukuntu nayibwira ukuntu nyitekereza nayitekerezaga uko nyega ko atari kwimeze sungo rwaba rurwenya ubwo ngubwo nsumva atari rwe yaseka kubera ko nange iyo duhuye n'umuntu akambwira nayo nsukumeze gutya ndaseka nkamubwira ko ari ukumeze nyine ikintu wayibwira kigatuma iseka ndabizi yayisetse nkayibwira nayo nsukuri umukobwa nayo nsuko umeze gutya nayo nsuko ufite intoki zimeze gutya okay nta kibazo nuko nyine urwo rwenya urwo rwenya ewana rurahishe mukuntu hari ukuntu ya ariko nta kibazo ya okay nange mfite ikibazo niki abantu bataramenya kuri wowe na career yawe babo ikintu abantu bataramenya kuri njye na career yanjye hari akantu kigeze kumba sinzi niba ari ikintu gusa kimwe mu bintu abantu batanziho cyane na career yanjye hari igihe nari ndi kuri stage igitero ndakibagirwa cy'indirimbo nagiye gukora icyo gihe nari ndi muri Kigali up event yari yabaye 2014 ari indirimbo yanjye bitaga rimwe kabiri ariko nyine nsa nkaho ngera imbere nyine ni ibintu bishobora kuba byabaho umuntu bishoboka nyine ko yabasha kuba yakwibagirwa ikintu arimo arakora none biza kugera igihe igitero uburyo gitangira ewa ndakibagirwa neza ari icyo gihe nari ndimo ndakora live no live nyine nta background y'abantu nyine background ya music ibi ishobora kuba irimo ku buryo wavuga ngo urahita uhitiraho cyangwa se uze guza gufeka abantu nyine you know nta buryo nyine bwo kuba wakora trick nyine tu no icyo gihe yari hari abazungu imbere ntangiye kuri chorus rimwe kabiri ndisaza kuri stage ndavuga ni muto bisubiramo nabanze gutangira verse icyo gihe abanyamahanga bose ewa nabaravuga rimwe kabiri ndahanse abantu kwamenye ko rasi basi baza gutangira gute ariko naje kugira imana ahari hari umujyanama wanjye wo muracuranga gitari ngenda njya kumwe nyine nsanganye nimwegera gutya nyine tu ngo yarya basi bimeze gute kigenye mfite nk'imyaka nka 13 ewa narambwira ngo itangira mu gitondo mtawe kabisa twagiye nyine tu ewa ndunya ndabwiye rimwe kabiri abazungu bose abantu bose rimwe kabiri yaba nyine indirimbo nza kuza kwibuka gutyo noneho ikintu cyaje kunangaza nyine tu ni uko muri Kigali yapfa nyine hari igihe nyine haba hari ibikorwa byinshi ushobora gusanga hari abantu bararya gutyo noneho ahantu nabaga mpagaze abantu bose bagendaga bavuga rimwe kabiri yambo icyo ni cyo kintu abantu bashobora kuba batanziho wenda gishobora kuba cyarambayeho hanyuma ku byerekeye na kariyeri ntabwo icyo kibazo nacyumvishe neza ngo ni ikihe kintu cyari cyakubayeho ndatari kariyeri yawe ni iki abantu batari bamenya kuri wowe na kariyeri yawe batari bamenya kuri njye na kariyeri yanjye ahubwo nshobora kuba nanatandukiye ndimo ndasubiza icyo kibazo iki ni abantu batanziho buriya byaba bigoranye kubera ko abantu akenshi baranze rero sinzi uburyo umuntu yaba aba abantu akenshi tuvugana babanze byaba bigoye kuba nasubiza icyo kibazo ntabwo nyikwebye kubera ko ntabwo icyo gihe ni nk'aho naba mbaho n'abana n'abantu ntabaye n'iki kandi kuba bavuga ngo abantu ubwo nyine nizereka baba ari abantu benshi abantu rero ntabwo ari abantu tuba tubana muri muzika nyarwanda gusa hari n'abandi bantu tuba tugenda tubana mu buzima bwanjye busanzwe hanyuma ikibazo cya kabiri niyihe mpano yindi ufite abantu batazi impano yindi mfite abantu batazi mfite impano yo kwakitinga suba kwakitinze tukareba oya kwakitinga sa nkaho urira turebe
nukuri ndayifite cyo cyo cyayikoze. Yeah, okay. Yeah. Nanje ndeka nkubaze ni iyihe cartoon warebye ukiri umwana na nubu kirebe ikagusetsa cyane yari meze gute? Cartoon ndeba cyane ni Tom and Jerry. Kintu kiya kinsetsa nyine n'ukuntu hari ukuntu bajya gufata feri ewa nukabonwa abagabane gutya nyine akaba nyine nka Tom iba abanje nyine guhagarara ikindi kintu hari ukuntu nta motion ibihari nyine tu akuntu usanga nka Tom abarimo arirukanka ukabona ageze ahantu mu kirere ukabona cyarimo kwirukanka nyine yareba hasi nyine nyine uko tuntu tujya tunsetsa nyine tu ya nyangi hanyuma ikibazo cya gatatu kibazo cya gatatu nanye ndaza kugiprofitiramo niye technique ukoresha ngo ufatishe umuhungu physically kabisa kugira ngo nzakwirinde ni iyihe technique ya ukoresha ngo ufatishe umuhungu physically? Oya no na technique nayo none se ntabwo ujya ufatisha abahungu physically? Ntabwo mbizi hambo nta kibazo. Icya gatatu ugira girlfriend? Nawe shana nawe rwose pe nawe kabisa nawe ubu ntabwo nagutubeshya ntabwo mbabeshya kabisa. Icyo cyakomeza ubona ari iki kiryoha mu gukundana yaba guhoberana cyangwa gusomana? Mbo ntabwo ibyo bintu nabisubiza kubera ko nta kintu na kimwe nari n'experiencinga ngo mvuge ngo ngo iki kiraryoshye kurusha iki ngiki kubera ko nabuze yuko ngurabikora guhoberana mbo no gusomana gusomana hari uburyo bwinshi. Okay, gusomana kame mama wanjye ari igihe njya muhobera nkamuha kantu k'akabizo ahangaha murumva nta birenze nta bintu yabikaze cyane nyine ariko ibi byo mu rukundo byo ntabwo ikirushe ikindi byo mu rukundo ya kubera iki kibazo rero kiri muri context y'urukundo ntabwo mfite uburyo nashobora ko nagisubizamo. Hanyuma ikibazo cya kane ni irihe jambo rikubangamira kuvuga nk'iyo umuntu akurakaje? Rikubangukira kuvuga nk'iyo umuntu akurakaje? Iyo umuntu andakaje sinzi niba naryita ijambo gusa ndimyuza iyo andakaje. Urimyuza? Okay. Ndabizi. Nawe icya kane Imana yaremwe nande? Imana yari ihari nta muntu wayiremye. Ikibazo cya gatanu uheruka kurira ryari? Mperuka kurira ejo bundi mushuti wanjye ufite papa we wapfuye ariko twari twagiye kumwibuka narize twagiye kumwibuka ndarira tutume kondoriyanse kabisa. Icya gatanu urara wambaye iki? imyenda nshatse nabeshya ndara nambaye imyenda. Hanyuma ikindi kibazo cya gatandatu ni ikibazo iki cyanjye ku giti cyanjye ngiye nshaka kuba nakubaza muri ino si ubona ari icyo kintu wabasha ko wahindura? Guhindura? Ya ntabwo wabimura. Iyi si biragoye ko wayihindura? Okay, niyo utavuga ngo ndayihindura ariko ikintu uba wumva wifuze ubona cyahinduka cyangwa se ikintu ubona wowe ushaka ko urukundo tukagira urukundo mfite ubushobozi nasakaza urukundo ku isi. Okay. Nanjye icya gatandatu ni ukukubaza ikibazo nshaka. Ese Babo uteguriye abakunzi bawe b'umuziki iki mu minsi iri imbere? Ibyo bafitiye muri make? Okay, bafitiye album ishobora kuzasohoka mu myaka ibiri hanyuma mu mwaka utaha na EP nzasohora aha ngaha. Hari indirimbo nabashije kuba nasohora mu gihe cy'iminsi itanu ishize aha n'izindi mwaka utazi zaza urebye nk'ibyo bikorwa nabasha kuba natangaza muri aka kanya ko hari n'ibindi bizagenda biza mu gihe kiri imbere. Mwakoze kuba mwakurikiye ikiganiro G-Trick, mukomeze gukurikirana ibiganiro bya Genesis TV.